Tugiye kureba agafilimi gatoya kagaragaza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kirisito. Ni filimi igereranywa cyangwa yerekana uko bizaba bimeze ubwo umwami Yesu azagaruka aje kujyana itorero ryiwe. Ntabwo ari uko bizaba bimeze, ni ikigereranyo, kuko uko bizaba bimeze nta n'umwe uzi ukuntu uwo munsi uzaba umeze. Impanda iravuze, ni umunsi wo gusarura. Impanda ziravuze, abamarayika bavugije impanda. Nyuma yo kuvuza impanda, umwami nawe yahise aza agaragiwe n'abandi bamarayika benshi. Ni agafilimi gatoya kagaragaza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kirisito. Umwami Yesu azaza agaragiwe n'abamarayika. Dore nguwo araje mu kirere, azaba aje kujyana abiwe, azaba aje kurwana intambara, azaba aje gutsinda ikibi. Imperuka igeze, abamarayika baracyavuza impanda. Azaba ari kumwe n'ingabo zitagira umubare. Impanda ziracyavuzwa. Nguwo, nk'uko mubona, uwo muntu yari arangaye, ariko agiye kubona abona mu kirere, nawe yumva impanda, abona umwami. Nk'uko yabivuze ngo abantu benshi bazamubona, amaso yose azamubona. Ubu ngubu yarimo yisomera igitabo, nawe atunguwe no kubona umwami mu kirere, aratangaye. Yo mbega ibintu bibaye! Umwami azaza ari serious, ikizaba kimuzanye ni ugucyura umugeni we. N'abo ngabo barimo binywera agacyayi umuke. Ye mbega ibintu bibaye! Azaba ari kumwe n'ingabo ziwe. Abahinde baramubonye, muri Afurika yose baramubona. Abarimo bakina mu kibuga tenisi nabo baramubonye. Nguriya, nguriya, namwe mwabibonye mwami. Yo bamwe bata, hari n'abatazagira isoni zo gufotora kwa kundi tufotora ibintu byose, nabo baramubonye. Nimumurebe, nguwo azaba ari kumwe n'ingabo nyinshi, abamarayika benshi, ariko umwami niwe uzaba ari imbere. Abantu benshi bazaba bari mu modokari, bazavamo bamubone. Uko bizaba birangiye, ni umunsi w'amateka ya nyuma y'isi. Hari abantu benshi babwira kwakira Kirisito bakabigira ibikino, bazamubona. Icyo gihe imirabyo izakubita, ibishyitsi bibe cyangwa imitingito, maze ibituro bitangire kuvamo abantu. Imyuka izasubiramwo, amagufa asubirane, ateraterane n'inyama zijyeho. Nk'uko mubibona, bizaba ari umunsi uteye ubwoba. Nubwo baba baragutwitse, ivu rizaza ryongere ryiterateranye, maze inyama zigusubireho, usubirane umubiri wawe wa mbere. Bizaba ari ibintu bitangaje, ariko bizaba ari ibintu byiza ku bantu bazaba bagiye gucirirwaho urubanza rwo kujya mu ijuru, bikaba ibintu bibi ku bantu bazaba bagiye gucirwaho iteka.